waba ushaka rifani nziza cyane, rifani ibenura, rifani isakaye, ahandi wayikura usibye muri King Lion. Umutekinisiye n'umwe rukumbi uzi gukora rifani hano mu Rwanda, wamusanga muri King Lion. Urabona iyi ni isakaro yayo, isakaye neza rwose, ni nk'imodoka. Iyi ni isakaro yayo, urayibona. Iyi ni King Lion, King Lion rwose, rifani nziza cyane. Ushaka ibenura nta handi wayisanga usibye muri King Lion. Murayibona ukuntu rwose iteye, ni rifani nziza cyane rwose, kandi irahendutse ku giciro nk'icy'umuneke. Murayibona rwose, ni rifani nziza ishimishije. Iyi ni rifani nziza ifite cc ya 250, iheka toni imwe n'igice. Rifani nziza cyane rwose. Reka noneho mbereke iyo yarangiye uburyo iba imeze. Urayibona, natangiye mbereka bari kuyiteranya, noneho ubu ndabereka noneho yarangiye. Murayibona, ni rifani nziza cyane, muribona yarangiye. Kariburateri yayihozwa n'amazi, murabona hano amazi ajya. Iyi ni rifani ifite umwanya umwe wo kwicaraho, aho bakandagira naho, aho bakandagira naho ni heza, ni hanini, haragutse. Nongere mbereke kesariyeri yayo, kesariyeri ni ndende cyane. Murayibona rwose, iyi ni rifani nziza itwara toni imwe n'igice. Dutanga kandi garanti, urayibona rwose. Murayibona, iyi ni rifani nziza, yambaye ipine rikomeye cyane, rikomeye cyane. Ushobora kuritwaraho nk'imyaka nk'itatu ntacyo riraba. Murakoze kutugana muri King Lion. 0785833142, aho niho wabariza. Mujye muri komenti mutubwire icyo twahinduraho ibijyanye n'izi videwo dukora cyangwa ibikorwa dukora. Murakoze cyane, mwari muri kumwe na Murindi Official hamwe na King Lion Rwanda Investments.